Nah, ku bijyanye no kuvuga ngo wenda mu gihe uvuye mu idini uragiye witeyeho za tatuwaje ukoze n'ibindi bigiye bitandukanye nko kurya ingurube n'ibindi bitandukanye, iyo umuntu agarutse agakora tawuba agatora shahada akinjira mu Buyisilamu inshuro yindi, Mwenyezi Mungu amuhanaguriraho ibyo yakoze byose bibi. Walidhalika muri hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aravuga ngo alislamu yajubu ma kana qablahu, Uwisilamu bukuraho ibyabubanjirije bwose byose mu byaha umuntu aba yaragiye akora. Ni nayo mpamvu iyo umuntu yinjiye Uwisilamu afite imyaka tuvuga nka 40 akaba yaragiyemo inzoga akarya ingurube akiteraho tatuwaje yaba ari za zindi zitavaho azapfa agifite, ibyo byose Uwisilamu buhita bubihanagura. Ni ukuvuga ngo mujarrad atoye shahada akaba umuyisilamu bas, byose bihita bihinduka umuyonga, atangira bushyashya urupapuro, mbese rwe ruhita ari urupapuro rw'umweru, ahita atangira paji nshya. Uvuga ngo Uwisilamu buratwikira ibyabanje byose bukabyorosa ugahita utangira urupapuro rushyashya. Niyo mpamvu rero nta tawuba irenze shahada. Iyo umuntu atoye shahada Uwisilamu buhanagura ibyawubanjirije bwose byose. Ni nayo mpamvu iyo abantu babana atari abayisilamu bakinjira idini bagatora shahada bombi, kiriya gihe ntabwo bongera basubiremo indoa yabo, ntabwo bongera bakuvuga ngo basubiremo nikaha. Oya, uko ku Uwisilamu ubwayo shahada baba batoye ibihagije bikubiyemo byose, tawuba kuri buri kimwe cyose bakoze cy'amafuti, buri kimwe cyose bakomeza uko bari bari. Bityo rero icyo nakubwira ni ukuvuga ngo niba hari amatatuwaje urugero wari ufite mu byo wagiyemo waravuye mu idini ukaba ugarutse, icyo gihe utora shahada birahagije, nta kindi Imana izakubaza. Shahada niyo tawuba nkuru, ariko ukirinda kuzongera gukinisha shahada yawe. Niyo nama ikomeye naguha. Wallahu a'la wa a'lam.